tunyere kuri Ombarenga Fitina nawe waganirije bagenzi bacu hanini kanizi yose rwose bushimire kagabo yamubajije tubazo twiza cyane numve cyo yababwiye ahanini ku gusoza amasezerano kwe mu ikipe ya Peri ndetse no byamuvuzweho byo kujya muri Rayon Sports twumve Ombarenga Fitina nibyo ko nashoje amasezerano kugeza isaha ntabwo ndamenya gahunda neza ndafata hari ibyo nkitegereje kujya mu mbere yo kuba nafata icyemezo urumva iyo umuntu arangije kontra kandi yaratuwe akina nta kibazo afite byanze bikunze amakipe bamushaka gusa umuntu niwe ufata icyemezo nyine gikwiye ubu nanjye ndacyategereje ndi kureba kugira ngo ndebe ko nafata icyemezo gikwiriye mu gihe nyacyo kugeza isaha amahirwe arangana nta sinamenya ibintu biri imbere gusa icyo njyewe nkora ni ugutegereza nkabanza nkareba ibyakunda nkareba n'inyungu bifite na revo biriho nimba ari revo yo hejuru nzaba mvuye kuri revo yenda iringaniye nkaba najya kuyo hejuru cyangwa nimba nzaguma kuri revo narindiho urumva ibyo byose ni ibintu ugomba kureba rero niyo mpamvu nkubwira ngo amahirwe yose arangana niyo mpamvu ntegereje kugira ngo ndebe icyashoboka kuri icyo ndirinda kugira ikintu ndirinda kubijyamo cyane imbere kuko byanze bikunze haba hari impamvu kuko njyewe niyo mpamvu nayimenye na returu mu returu ari nk'aho igiye gutangira nayimenye returu ari nk'aho igiye gutangira na kinye returu yose mbizi neza bifite amakuru yuzuye gusa iyo ibintu bimeze kuriya ntabwo biguca imbaraga urakomeza ugakurushinga ugakora kuko niwe ubuze icyo ushaka gusa nyine impamvu batanyongereye nibo bayizi gusa buriya hari impamvu irimo imbere nashaka kwinjiramo cyane gusa nzakomeza njye n'ahandi nta kibazo Rayon Sports twumvikana twarumvikanye neza nta kibazo tugira n'ibyo twemeranywa nta kibazo ariko hari ibyo ngitegereje nk'uko nabikubwiye hari ibyo nkiri kurebaho nibwo ndashaka gufata icyemezo rero vuba aha ngaha bitewe n'ibintu nzaba mbona imbere yanjye oya nta hantu bihuriye na APR kuko APR narangije amasezerano yayo numva nta n'uwigeze abimbwira ariko nabyumvaga gutyo nyine nk'uko abandi bantu babivuga ko itazanyegeza gusa nta kibazo APR nta ruhare bifitemo na rumwe abakunzi ba APR icyo nababwira ni ukomeza gushyigikira ikipe yabo nk'uko nyine batuye babikora ikindi nababwira cyo ni uko mu gihe nahabaye ngewe nakoreshaga imbaraga zanjye zose zishoboka ubwo ibyo ntabaga mpoze cyangwa ibyo nabaga nshoboye ubwo ntabwo byabaga ari ubushobozi bwanjye ariko ngewe icyo nababwira cyo ni uko nitangaga bishoboka ku rwego rwa nyuma kuba ntarayisinyiye ntabwo ari ikibazo kigenda cy'abayobozi ba Rayon Sports cyangwa iki ni ikibazo cyanjye kuko abayobozi ba Rayon Sports bo twaganiriye nta kibazo ibintu byose bigenda neza ku murongo uko twabyumvikanye ariko ikibazo ni ngewe nyine nibyo nakubwira ko ntegereje kugira ngo mbanze ndebe ese kugenda birashoboka cyangwa nabona harimo ibindi bintu byinshi nkaba naguma hano nkafata icyemezo ariko ibyo nibyo cyane ikipe nka gutya iri gutera imbere iri kwitwara neza muri afurika na akenshi abakinnyi bo hanze yenda n'abanyarwanda cyangwa n'abantu baba baravukiye hanze ariko ari abanyarwanda baba bashaka kuza gukina ikipe yabo y'igihugu urumva rero biba bisaba ko umuntu ukina mu gihugu ndani ni iyo haje abakinnyi benshi biba bigoye cyane kuba yagira iki yakisanga muri ikipe y'igihugu ibyo ngibyo byo nibyo kabisa buri munyarwanda wese ukina hano utuye akina mu kipe y'igihugu cyangwa uhamagarwa akwiye kurwana ishyaka akareba ko yajya hanze kuko mu gihe kiri imbere uko mbibona bizaba bigoye kubera abakinnyi bakina hanze ari benshi Ombarenga Fitina musore ugira n'amagambo make cyane rwose urumva ko kurura akayazana yavuze rwose ingingo zose azivuzeho kandi ni nabyo twabwiye abantu ko ategereje nyine izindi ofu agiye afite kureba uko bimeze niba bidakunze ubwo yazakina mu rwanda kuba yamuherekeza ahantu hose ntabwo nzabibagirwa kuri iyi diri ya jiriye mete rwose wenda aba yarabonye akana kacacambu hariya kuri kabiri kaguruka kariyo yaramaze kukamenyereza wawe wagira ngo rero kuguriye ikibanza wajya nagende ntari ngo ni deribi
yabo mborenga nti jewe no busanzwe ntabwo namwemeraga ariko tari nibya deribi ntabwo no twagira uti ni 50-50 nabane ni 50-50 ariko surumva umukino toza sabakinyi benshi baba batemera urumva se yatoza ati nta kibazo Lyon Sport twumvikana twarumvikanye neza nta kibazo tugira nibyo twemeranwa nta kibazo ariko hari ibyo ngitegereje nkuko nabikubwiye hari ibyo nkiri kurebaho nibwo ndashaka gufata icyemezo rero vuba hangaha bitewe n'ibintu nzaba mbona imbere yanjye oya ntanu bihuriye na APR kuko APR narangije amasezerano yayo numva ntanu wigeze bimbwira ariko nabyumvaga gutyo nyine nkuko abandi bantu babivuga ko itazanyegeza gusa nta kibazo APR nta ruhare bifitemo na rumwe abakunzi ba APR icyo nababwira ni ukomeza gushyigikira ikipe yabo nk'uko nyine batuye babikora ikindi nababwira cyo ni uko mu gihe nahabaye ngewe nakoreshaga imbaraga zanjye zose zishoboka ubwo ibyo ntabaga mpoze cyangwa ibyo nabaga nshoboye ubwo ntabwo byabaga ari ubushobozi bwanjye ariko ngewe icyo nababwira cyo ni uko nitangaga bishoboka ku rwego rwa nyuma kuba ntarayisinyiye ntabwo ari ikibazo genda cy'abayobozi ba Rayon Sports cyangwa iki ni ikibazo cyanjye kuko abayobozi ba Rayon Sports twaraganiriye nta kibazo ibintu byose bigenda neza ku murongo uko twabyumvikanye ariko ikibazo ni ngewe nyine nibyo nakubwira ko ntegereje kugira ngo mbanze ndebe ese kugenda birashoboka cyangwa nabona harimo ibindi bintu byinshi nkaba naguma hano nkafata icyemezo ariko ibyo nibyo cyane ikipe nka gutya iri gutera imbere iri kwitwara neza muri Afurika na akenshi abakinnyi bo hanze yenda n'abanyarwanda cyangwa n'abantu baba baravukiye hanze ariko ari abanyarwanda baba bashaka kuza gukina ikipe yabo y'igihugu urumva rero biba bisaba ko umuntu ukina mu gihugu ndani iyo haje abakinnyi benshi biba bigoye cyane kuba yagira iki yakisanga mu ikipe y'igihugu ibyo ngibyo byo nibyo kabisa buri munyarwanda wese ukina hano utuye akina mu kipe y'igihugu cyahamagarwa akwiye kurwana ishyaka akareba ko yajya hanze kuko mu gihe kiri imbere nta kibazo Lyon Sport twumvikana twarumvikanye neza nta kibazo tugira nibyo twemeranwa nta kibazo ariko hari ibyo ngitegereje nkuko nabikubwiye hari ibyo nkiri kurebaho nibwo ndashaka gufata icyemezo rero vuba ahangaha bitewe n'ibintu nzaba mbona imbere yanjye oya ntanu bihuriye na APR kuko APR narangije amasezerano yayo numva ntanu wigeze bimbwira ariko nabyumvaga gutyo nyine nkuko abandi bantu babivuga ko itazanyegeza gusa nta kibazo APR nta ruhare bifitemo na rumwe abakunzi ba APR icyo nababwira ni ukomeza gushyigikira ikipe yabo nk'uko nyine batuye babikora ikindi nababwira cyo ni uko mu gihe nahabaye ngewe nakoreshaga imbaraga zanjye zose zishoboka ubwo ibyo ntabaga mpoze cyangwa ibyo nabaga nshoboye ubwo ntabwo byabaga ari ubushobozi bwanjye ariko ngewe icyo nababwira cyo ni uko nitangaga bishoboka ku rwego rwa nyuma kuba ntarayisinyiye ntabwo ari ikibazo genda cy'abayobozi ba Rayon Sports cyangwa iki ni ikibazo cyanjye kuko abayobozi ba Rayon Sports twaraganiriye nta kibazo ibintu byose bigenda neza ku murongo uko twabyumvikanye ariko ikibazo ni ngewe nyine nibyo nakubwira ko ntegereje kugira ngo mbanze ndebe ese kugenda birashoboka cyangwa nabona harimo ibindi bintu byinshi nkaba naguma hano nkafata icyemezo ariko ibyo nibyo cyane ikipe nka gutya iri gutera imbere iri kwitwara neza muri Afurika na akenshi abakinnyi bo hanze yenda n'abanyarwanda cyangwa n'abantu baba baravukiye hanze ariko ari abanyarwanda baba bashaka kuza gukina ikipe yabo y'igihugu urumva rero biba bisaba ko umuntu ukina mu gihugu ndani iyo haje abakinnyi benshi biba bigoye cyane kuba yagira iki yakisanga mu ikipe y'igihugu ibyo ngibyo byo nibyo kabisa buri munyarwanda wese ukina hano utuye akina mu kipe y'igihugu cyahamagarwa akwiye kurwana ishyaka akareba ko yajya hanze kuko mu gihe kiri imbere uko mbibona bizaba bigoye kubera abakinnyi bakina hanze ari benshi Ombolenga fiti na musoro ugira n'amagambo make cyane rwose urumva ko raya kurura kayazana yavuze rwose ingingo zose azivuzeho kandi ni nabyo twabwiye abantu ko ategereje nyine izindi ofragi afite kureba uko bimeze niba
bidakunze ubwo azakina mu Rwanda kuba ya nkomerekeza ahantu hose nacyo asha mana yanje ntawo nzabibagirwa kuri idiri ya Julien Metre rwose uwo ndaba yarabonye akana kacacambo hariya kuri kabiri kaguruka kareyo yaramaze kukamenya wawe wajyangorera kugura ikibanza waya nagende ntari ngo ni terapi ni terapi yabo mborenga nti jewe n'ubusanzwe ntabwo namwemeraga ariko tari nibya derby ntago no ni 50-50 nabane ni 50-50 ariko surumva umukino toza sabakinyi benshi baba batemera urumva se yatoza ati